Tariki 27 z'ukwezi kwa gatatu 2021, uwa gatandatu w'isabato, nibwo umuhanzi Nemeye Platini wahoze mu itsinda rya Dream Boys akaba asigaye akora wenyine ku izina rya Platini P cyangwa se IOP. Uyu wa gatandatu yagize gutya asezerana imbere y'Imana hamwe n'umukunzi we Olivia, bemeranya kubana akaramata. Ni nyuma y'uko bakoze bimwe mu bisabwa abasore bose cyangwa se inkumi n'abasore bagiye gushyingiranwa cyangwa se bifuza kubana, bimwe mu byo bakora bajya mu murenge bakajya gusaba ndetse bakajya n'imbere y'Imana gusaba umuryango w'abakirisitu cyangwa se umuryango mugari w'abemera Imana ko wabemerera bakabana akaramata nk'uko Bibiliya ibivuga cyangwa se abemera Quran ibivuga. Uyu Platini ibintu bye yagiye abikora bucece, ajya mu rukiko, ibyo ndabizi benshi ntago mwabashije kubimenya. Nyuma yo kujya mu rukiko yavuyeyo hashize iminsi mikeya ajya gusaba. Nyuma y'iyo minsi ya byose twari dutegereje ibirori bikuru cyangwa se umunsi nyamukuru, umunsi w'amateka hagati no couple, hagati ya couple ya Platini ndetse na Olivia. Iyi rero tariki 27 z'ukwezi kwa gatatu 2021 ni tariki igiye kuba amateka kuri no couple, ni tariki benshi bazibuka, ni tariki abanyarwanda batuye mu Rwanda, abatuye isi, ababa mu isi tubanamo twese bazakomeza kwibuka ko icyamamare Nemeye Platini kiririmba umuziki nyarwanda mu njyana ya Afrobeat cyangwa se mu njyana muzi mwese ndabizi mubizi kundosha, yagize atya agashinga umuryango akavuga ati ubu siribateri ndabusezeye, ninjiye mu muryango w'ababana. Kwa kundi nyine ntago mbivuze, abashatse murabizi, abakiri abasore namwe muzabimenya. Icyo nabifuriza ni urugo ruhire, ni ukubana akaramata, mukabana mu rugo ruzira induru, urugo ruzira gutana, ibyiza gusa nibyo tubifuriza. Iyi ni isi tubamo, ni isi tubanamo, nimba ibyakunze ibyo dukora ntibibagirwe gukora subscribe. Amafoto muri kubona nayaranze ubukwe bwa Nemeye Platini ndetse n'umukunzi we, bwari bumeze neza, bwari butatse neza, dekorasiyo y'ubwayo irivugira. Nta wundi wafite bino birori ni Plaisir Muzogeye, muramuzi mumaze kumenyera mu mafoto yiwe menshi cyane. Nta wundi rero, Kina Music yari iri hafi ye, uyihagarariye Clement muramubona, yari mu bahagarariye uno musore cyangwa se mu bari parewe nk'umubyeyi umuri hafi wamutanze kubona uko urugo rumeze, nkeka ko ari nawe umugira inama. Nawe nkwifurije gutera intambwe mu ya Platini. Nababwira nti uyu ni umwaka w'abahanzi, umwaka wa 2021 ni umwaka w'abahanzi. Nanjye uri kuvuga uko ntago uri bonsige vuba, ndabatumira. Bye bye, ntiwibagirwe gukanda like. Ciao ciao.